twarasenze twasengeye munsi y'ibiti twarasenze ibyatsi biraka buriya buvumo ninjye wabuvumbuye buriya butayu ninjye wabweretse abantu buriya rutare rwaranyitiriwe ni ukuri wareba ibitendo bye wareba n'uburyo asenga muri kumwe ugasanga no kuva yakizwa ntarasenga bite no kuba urugwimo umva imbaraga zo kwinginga ariko kubera ko uyu mupfakazi antitirije ubundi gutitiriza ni ikindi kinyarwanda kivuga kwinginga anyinginze ndamurengera kubw'ikibazo cye ubundi nta muntu udafite kwihangana icya kabiri udafite guca bugufi ushobora kuba umwinginzi kuko iyo usaba ntutegeka uko bishyizemo ko gusenga bamwe bazi ko ari kubwira Imana zumva nabo ngiye kuyibwira cyangwa uyimbwirire kuri no kubeshya no rero gusenga no kuganira n'Imana kuganira rero niki no gushanja ibitekerezo yakubwira ukayibwira nkavuga nawe ukambwira niko tuganira. Shiti mukunzi urubuga rwa Mama Charlene Official nizere kumeze neza cyane kandi uguwe neza cyane mu bice urimo bigiye bitandukanye by'isi aho uri hirya no hino twizere kuguwe neza cyane amahoro y'Imana kuri wowe kuko mubireba rero twinjiye mu kiganiro kera n'ubu turi kumwe n'abagabo batatu bo guhamya Kristo abangaba nibo turi kumwe Mama Charlene yarikanze ngo abantu umugabo ariko n'umugabo wo guhamya Kristo abo nibo turi kumwe nabo turi kumwe na Pasteur François muramuzi cyane mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye si n'ubwa mbere agaragaye kuri urubuga rwa Mama Charlene Official turi kumwe kandi na Evangeliste Gedeon turi kumwe na kandi na Mama Charlene akaba aribo tugiye kubana muri uyu mwanya turaganira mu kiganiro kera n'ubu turasubira hambere h'itorero kubabagaho uko basengaga cyane kuri uyu munsi niwo turi bwibandeho kuko ubuzima bwo gusenga n'ubuzima bwa buri munsi turaza kureba rero ese kera uburyo basengaga n'ubu ngubu uburyo bari bafite gukunda Imana cyane binyuze mu gusenga mu gusabana nayo bitandukaniye hehe n'abiki gihe dore ko iki gihe ari igihe kiteye ubwoba kirimo uruvangavange rw'ibintu biteye ubwoba umuntu atashobora kumenya keretse yinjiye mu kirere cy'umwuka niba tujye kuganira nabo tubahaye ikaze mwese mu izina rya Yesu suhuza aba bantu mu bapeperi bari babakumbuye hanyuma rero munyemerere dutangire dusaba Pasteur François kugira ngo asenge Imana muri uyu mwanya mwiza tugiyemo wo gusenga biragoye ko twavuga gusenga tutinjiye dusenga wowe uriho kandi uzahoraho tugushimiye ko waturinze tugushimiye n'icyizere watugiriye ukatugaburira umurimo wo kugabura ibyawe turakwinginze ngo uzubane natwe ubwo tugiye kuvuga kera n'ubu wowe nyiri bihe uzi ibya kera ukamenya n'iby'ubu udushoboze kuvuga ibyo ushaka kandi dusengere n'imitima izabyumva kugira ngo uzahembukire imbere yawe mu izina rya Yesu Kristo amen. Amen. Imana ishimwe cyane rero hanyuma tugiye kuganira ku gusenga iyo turebye ku gihe cy'itorero ry'intumwa cyangwa se mu guhaguruka kw'intumwa biravuga ngo ijambo ry'Imana ryagize imbaraga muri Efeso hakoreka imirimo n'ibitangaza n'igihe hahagurutse abagabo ubwo bari bagiye kuri misiyo ya Yesu Kristo barasenga cyane bagira ibihe byiza kandi Imana yaje kugenda ikora byinshi bikomeye muri bo reka dutangirane Gedeon gusenga ubundi ni iki tuvuze ijambo gusenga cyangwa se kuomba bisobanuye iki muri rusange urakoze cyane ukoresheje kuomba ni Igiswahili kuomba rero mu Giswahili no gusaba ariko gusenga burya si gusaba cyo cyerekanye nyivuge neza numva bavuga ngo maombi masengesho niko akunda abantu biyeranja ariko ni mu ndimi abantu bagenda biyeranjamo ariko uvuze ngo kuomba ni ugusaba ukahita ushyira mu buzima bw'abantu ngo bajye basenga Imana bayisaba waba ubinye ibice bigize amasengesho gusenga rero ntabwo ari ugusaba gusenga no kuganira n'Imana cyangwa se gusabana n'Imana
hanyuma rero abaswahili barikoresha nabyo bavuga kuomba ko ariyo nshinga ibaho bita gusenga. hari icyo iwacu mu kinyarwanda tugira cyitwa imvugo izimije yacu. Rimwe na rimwe umuntu w'umunyamahanga ashaka kumva akayumva ukundi. Bitwe bijyanye kandi n'ururimi rujyana n'umuco w'abantu. Burya dushaka kuvuga kwicara twari tuvuze guhagarara. Bijyanye n'umuco wacu buryo twabitoboje. Noneho undi muntu yabibona ari kwicara kandi twa tuvuze guhagarara. Simbizi ariko mu muco wabo bafite ko babizi kuko byavuga by'umuco. Ari gihe mu kinyarwanda yagiye gusaba ko bakubaza ngo ariko ngo wicaye neza ngo ntukandagirwa. Umunyamahanga wibuje ngo ntukandagirwa ashobora kugira ngo kirenge kiri hejuru y'ikindi ariko bashaka kuvuga ko utuje wumvuguwe neza. Ariko birashoboka ko kuomba mu muco wabo mu rurimi bavuze gusenga atari ugusaba kuko Biblia ivuga ngo alimomba Mungu Abraham yasenze Imana na Mungu akamjibu n'Imana iramusubiza. Ni kimwe no mu Cyongereza bavuga prier. La prière ibisabisho mu kinyarwanda bizana mu kinyarwanda ukumva no gusaba. Ariko ubundi wa mugani reka twumve video ko agiye kudusobanurira gusenga mu kinyarwanda. Utaza gukora amakosa turakoresha nk'ijambo ryo gusaba nako ryo gusenga mu kinyarwanda. Icyo nari bivugiye ikintu kimwe cyitwa umuco w'abantu. Nicyo nende ushaka kuvugaho. Mu byukuri kuomba mu Giswahili reka duhere kuri cyo ngicyo. Kuomba mu Giswahili hagati yanjye nawe nkubwiye ngo ndakuomba ikintu mba ndi kukigusaba. Ariko iyo tubikuye mu isi muri buno buzima bw'umuntu n'undi tukabishyira ku Mana ntabwo nabo babyita gusaba. Nagize umugisha ngenda reka mbivuge gutyo, nagize umugisha wo kujya nkunda gusenga n'abakongomani nibiki narawugize. Ariko narabibonye ko nabo ubwabo biratandukanye kuko niyo basenga bagira umwanya wo gusaba. Noneho rero ugasanga iseko byose babyita kuomba bigenda bite. Ari basana umuco wabo turashimira Imana yacu duha ururimi rwacu ruvanguye ibintu. Gusenga no gusaba twe turabitandukanye. Rero gusenga twebwe no kuganira n'Imana ni nayo mpamvu uranakoze nubwo tumyamvuga utuntu twinshi. Hari akantu kamwe ndikosora barakore muri iyi minsi kuko bishyizemo ko gusenga bamwe bazi ko ari kubwira Imana. Zumva nabo ngiye kuyibwira cyangwa uyimbwirire kuri no kubeshya. No rero gusenga no kuganira n'Imana. Kuganira rero ni iki? No gushanja ibitekerezo. Nkavuga nawe ukambwira niko tuganira. None rero abantu ntago bajya basenga. Ni nayo mpamvu rimwe na rimwe leta bati no gusaba. Kubera iki? Iyo bavuze ntibategereza kumva ikimana nayivuze. Aho bahita bagenda bijujuta ati aho twavuye aho twayisaye ntabwo yatwumvise. Kubera iki? Ntabwo ubundi mu muco w'abantu bubahana ntabwo umuntu avugira mu wundi. Rero niba nende gusenga kujya gutuza ngategeza ko nayivuga. Hari umwanya kugira ngo nayivuge. Ariko ni nyine umwanya wo kuvuga nyine nzashiduka mba mu kavuyo k'ibintu bimwe na bimwe. Niyo mpamvu rero gusenga si ugusaba. Gusenga si ugusaba ahubwo ndeka nihote navuga ibice byo gusenga kugira ngo abantu babyumve. Kuko ibi bice nabyo sindibuze kubirambura kuko nabyo ni ngombwa ko abakristo babimenye. Gusenga bifite ibice bine ariko cyane dukunda gukoreshamo bitatu. Reka mbivuge. Igice cya mbere ni igice cyo kuramya Imana. Kuramya Imana. Igice cya kabiri ni igice kijyanye no kwatura cyangwa kwihana. Igice cya gatatu ni igice kijyanye no gushimira Imana. Igice cya kane ni igice kijyanye no kuyisaba. Rero ibi bintu ko ari bine iyo dusenga isengesho rikomeye iyo umuntu amaze kwihana yavuze ngo bitatu ngiye dukunda gukoresha. Iyo umuntu amaze kwihana akoresha ibi bitatu: akayiramya, akayisaba, akayishima. Ibice byose kandi birebye mu ijambo ry'Imana bisangamo. Yesu yigisha abantu gusenga. Yabishyizemo byose. Arabereka ko bigomba gukoreshwa. Rero iyo nituza kuvuga ngo gusaba, ni hano umuntu agira gutya akagenda agakora umuco njya nita umuco wo discipline. Abona ko nta discipline bafitiye Imana. Umuntu akagenda ngo uko afite imibabaro myinshi akahitaza agapfukama nkaha Mana ngo nudakora ibi noneho agaha Imana prayer ati nutabikora ndakuvaho itariki ni ngo 31 gukwezi nutabikora ndakuvaho. Ntukibaza kwino ariko buryo umuntu yatangira n'Imana agakura ikirere cy'umwuka akabanza agakura ubwiza bw'Imana bugufi bwe. Ntabwo yabwira Imana ibyo abonye byose amenya n'ibyo avuga.
urakoze. hanyuma rero urakoze cyane kudusobanurira. Reka nerekeze kuri Pastor François. Pastor François, hari igice wenda Gedeon aba nkaho atagarukaho ariko usanga bita kwinginga cyangwa se intercession. Iki gice ucyo wakivugaho iki mu byerekeranye no gusenga, si ibyo bintu byo bikorwa biti? Hari n'amadini cyangwa se amatorero usanga afite abo bita binginzi bandi bahora ku gikumba benyegeza. Igice kijyanye no kwinginga nibyo bita supplication mu rurimi rw'igifaransa, sorry na mu rurimi rw'icyongereza ibyo navuze ni mu gifaransa. Ni igice Yesu yavuzeho, aravuga ngo icyo muzasaba cyose mugisabiye mukingingiye ngo muzagihabwa. Bisobanura ko no mu buryo bwo gusaba burimo step, burimo ibice. Hari ugusaba ukagera ku rwego rwo kwinginga, nayo ni indi step yo mu buryo bw'umwuka. Muribuka Yesu ko yahise aca n'umugani, ahita avuga ku mucamanza n'umupfakazi wamutitirije. Kuko kwinginga haraza kuzamo guca bugufi, haraza kuzamo kwihangana, harazamo no ku repetitif, no gusubiramo ibintu, gukomeza resistance mu kinyarwanda nayo izina nko gukomeza umutsi, nko gukomeza umutsi kirambirije. Kwinginga ni igice gikomeye cyane mu bijyanye no gusenga, kuko Imana ibibonamo ko uri focus cyangwa se ufite determination, ufite kwiyemeza guhambaye ikintu koko uri gukora ukirimo kandi wakiyemeje. Uzi ko uyu mupfakazi bisobanura yaringinze, bisobanura yaje ubwa mbere ntiyakemurirwa ikibazo, agaruka ubwa kabiri ntiyakemurirwa ikibazo. Sinzi inshuro yagarutse kuko Bibiliya ntizivuga, ariko bigaragara ko ari nyinshi, kugeza ubwo umuntu udakijijwe avuga ngo nubwo ntubaha Imana. Icya kabiri, sinite no ku bantu. Umva imbaraga zo kwinginga, ariko kubera ko uyu mupfakazi antitirije, ubundi gutitiriza ni ikindi kinyarwanda kivuga kwinginga, anyinginze ndamurengera kubw'ikibazo cye. Ubundi nta muntu udafite kwihangana, icya kabiri udafite guca bugufi ushobora kuba umwinginzi. Kuko iyo usaba ntutegeka, ahubwo uringinga ukagira gute, ugategereza. Kwinginga hazamo guca bugufi. Mwibuke wa mugore wari wagize ikibazo cy'umwana, akabwira Yesu ngo wangirije umwana. Yesu akamubwira ngo ibyo kurya bizabana bawe si ibyo guhabwa iki, imbwa. Ariko aratitira, ariko uyu mugore aratitiriza, aringinga, aramubwira ati nibyo ibyo uvuze koko, wenda ndi imbwa. Ishaka kumwereka kuko uriya mugore ubundi yari umupagani, yari umusambanyi, yari umuntu ukora umwuga w'uburaya, ariko uyu mugore yemera ko ari imbwa. Ushaka inka ryama nkazo yicisha bugufiya, avuga ati nemera intege nke zanjye. Hari abantu mu gusenga batajya bagira ikintu cyo guca bugufi, akumva ahubwo ko abyemerewe, kaza yigize jenoside kwave na jenoside, agasenga nk'umukozi yifashe mu mufuka nkaho ari gutegeka Imana. Urumva ntamenye ko no kuba aje imbere y'Imana ntimwice ni imbabazi, kwaranduye uburyo tuba tubeshejweho n'imbabazi. Dawudi yaravuze ngo imbabazi nizo zituma, imbabazi z'Imana n'ineza y'Uwiteka nibyo biziduhesha kwinjira n'ahera byonyine. Kuko ubundi kera ntibyabagaho tuvogera tuza umuze gusenga. Umugani w'uyu yavuze ati ni ukubura ikinyabupfura ngo nuramuka utabikoze.
aringinga aravuga ati n'imbwa zirya utuvunguke. Yesu aramureba kubera kwinginga. Yesu yakimubwira kuri agahita yivumbura akagenda, ntabwo uriya mwana we yari gukira ari no gupfa. Ariko Yesu aramubwira ngo umugore ufite kwizera kwinshi, kuko umuntu winginga n'umuntu uzi ko bishoboka, umuntu ugira resistance, umuntu utitiriza, ni umuntu ufite kwizera. Havuga ati umugore ufite kwizera kwinshi, genda bikubere uko wizera. Turukugenda harimo kwinginga rero ni kimwe mu kintu gikomeye mu rugendo rw'umukristo mu buzima bw'agakiza. Yarakoze cyane. Hanyuma reka ngaruke kuri Mama Charlene, nabona uri kuvuga ku kintu cya supplication, nkabona nawe birimo biramutushaho cyane kwinginga. Mama Charlene, mu isi ya none nagiriye ubuntu nsimbukira hakurya aho ngaho mu bihuru, mbona abantu bamwe na bamwe basenga nk'uko yarari kuvuga, bamanura ibyabo, ndabohoza, ndakiriye imodoka, ndakiriye vewiti, ndakira gusenga gutyo ko waguhuza gute no kwinginga? Okay. Gusenga gutyo ni nk'ibi ngibi bamaze kuvuga. Kugeze iyi saha umuntu aricara ati twarasenze, twasengeye munsi y'ibiti, twarasenze ibyatsi biraka, buriya buvumo ninjye wabuvumbuye, buriya butayu ninjye wabweretse abantu, buriya butare rwaranyitiriwe. Ni ukuri wareba ibitendo bye, wareba n'uburyo asenga muri kumwe ugasanga no kuva yakizwa ntarasenga. Ahubwo ni uko Imana ni umubyeyi, ni umubyeyi. Turaza nyine katureba, hari igihe nicara akavuga intubanzi ndaseka, ubundi nyine kadutabara kwera imbabazi zacu. Hari abantu bazi yuko kuza imbere y'Imana ugakora tize na pompaje biri buyishiture. Hari abantu bazi ko kuyibwira cyane no kurira cyane no kwigira umuhatari no kwikebagura biri buyikanga. Ikintu nabonye kuri uriya mwami ni uko atajya aterwa ubwoba. Ni umugabo witurije, sibyo? Uri kwatagura kwashagura ukishwanaguza. Erega bituvuga natwe twarabikoze. Nigeze nurira igiti mu Kigali kera. Uravuze ngo uherutse kunyarukira ahantu, ntabwo uba ufite uherutse kunyarukira ahantu ni kera. Nurira igiti nari mfite urugamba. Nari mfite urugamba rw'uko ntagomba kubyara undi mwana. Ni ukuri kose njya nurira igiti ndavuga nko biri kose ndagitondagira. Babyita ngo nuko kwiyegereza Imana kwiri hejuru kazaza kayisenga mwegera abana b'Imana. Nurira igiti nubikenda, reka mbabwire iriya mu Kigali nahatereye iminsi 7 nihirije ubusa, nkajya ngenda numwite mfite n'uruhinja mu mugongo haterera zimu nkajya manukamo, nza gusoreza ku kantu kitwa kurira. Nari nasenze nyama ndi kubwira Imana ngo nindinganize kubera ko nari merewe nabi. Icyantangaje maze gukora tize na pompaje numva nayihamije nayemeje, ngira ngo iri bumbwire ati nduwite kuzongera kubyara nyuma y'imyaka 10. Namaze kubyara uwo mwana ntegereza yuko Uwiteka mbese ikintu cyantangaje no ukuntu nahise nanamukurikiza, ahubwo noneho byihuse. Okay, noneho nese mvuga Imana ntabwo bigira, nta mutima irwara, nta toroma igira, uyije imbere kwanza zimbere y'umuntu uzi uwo ari we. Iyo uri gusenga uba uri gusaba, sibyo? Uri kuganira n'Imana. Noneho kandi nimba uri kwibwira ngo Mana nkorera iki, ubu yisabye. Iyo usabye umuntu utegereza aguhe cyangwa kwima. Yego urata. Kandi hari n'ibintu dusaba bitwicisha, hari ibintu dusaba biducisha imitwe. Imana yakurera ikavuga iti ibyo usabye ntuzi ibyo ari byo. Buryo uzi ko ushobora kubwira Imana ngo ndinganiriza ndapfuye, kandi Imana yamaze kubona ko urashaka kuringanizwa kandi umugabo wawe aratashye aragiye.
niko ubundi uyu wimbwira ngo muringanize azongera abyarane nande uzi ko ushobora kubwira Imana uti kari akazi nukurisha ukayasenga uti Imana kariya kazi yebaba we yakakwimuti uretse gusa kandi yabonaga ko nukageraho uzakora ukwezi kumwe bakakugerekaho miliyoni 30 kandi nta nimwe wari yikanga kukajyaho. Hanyuma ari cyo kintu cyitwa gusenga ni ukuganira n'Imana. Nkababazwa n'abakirisitu bagera imbere y'Imana bene data babivuze ngewe ndabizi neza maze iminsi hari ibintu ushaka mu buyobozi byinshi nabonye ukuntu wiyorobeka ukiyoroshya aho ugiye nabonye no kuri banki ugiye kubikuza amafaranga yawe wakoreye wabikije ntawe ugufashije barayaguha ukajya ngo nayo ubuntu baguhaye murakoze Imana ibaha umugisha se yawe wabitse wajya imbere ya mudugudu waba umwatse serivisi y'ikintu runaka yakigukemura Imana iguha umugisha kandi tukagenda twibombaritse ugasanga n'umugabo wambaye ingofero ayikuyemo ayishyize hasi mbese aciye bugufi ariko twagera imbere y'Imana uzi ko ibintu bibera imbere y'Imana bijya bintangaza uzi ko ibintu bibera mu masengesho yumva ngo na masengesho bitangaje hari ikintu nabonye Imana ikunda guhendahindwa kandi mureke mbabwire mu bintu Imana ikunda umuntu yiganiriza aho kugira ngo utangire uvuga ibintu byinshi banza uvuga ubugari bwayo uyibwira ukuntu wayibonye utwite uyibwira uti cyagiye kwiseta narakubonye cyagiye mu muhanda impanuka yari igiye kuba ndakwibuka nka Minerva y'abana byakomeye igihe bari bagiye kuntahana ukavuga turi mugari uri ikunda imitoma kuko njye nigeze nyibwira ariko ubundi Imana ubundi ntushobora kudutabara tutasenze sangara byabishobora ariko mu bintu Imana yambwiye ko ikunda abayivuga kandi ikunda abayishaka turagushaka Mana turagushaka ngwino biriya bintu binezeza Imana bituma icyubahiro cyayo kijya hejuru rero gusenga umuntu ajya byitegura agenda nkuko ibi bye muri birahano ubwo tureka njyana akagakote batanasuzugura nanjye ndakubita mibaze yanjye atagira umuntu uvuga ko ndi umurezi ukagenda ukeye yego iyo tugiye imbere y'Imana ntabwo bishaka kureba ko twarimbye ahubwo ugomba kwiyeza mu buryo bw'umwuka mbabarira rwose nagukoreye iki niko kujya imbere yacu ya boss twitunganyije wamara kugerayo kandi ukagira ikinyabupfura rwose bene data babivuzeho ukagira uburyo uri buyibwiremo ukagira uburyo uyihendahendamo naho kwibwira ngo nzigendera Imana ifite abafana igira rukuruzi urebye imbere abantu bahereye bagenda ntabwo twari tuzi ko mu rusengero hazaba hakirimo abantu ariko hagenda barindwi hakaza 80 yambwira abantu ngo nimba ari umuntu utazabura abafana yitwa Uwiteka gusenga rero ni ukuganira n'Imana ikindi kintu mwavuze kiza cyitwa gutitiriza mu mezi yatambutse Imana hari ijambo yarambwiye ngo ndambiwe amarira yawe hari ikintu ngiye gukora ayo marira agira ate kubera iki nabaga ntipfukamye ngewe ngira amarira Imana yanejeje yanampondaguye byose mbikubitaho ariko ikintu nzi nuko igiye avangura ayo mubabaro amarira y'umubabaro n'ay'ibyishimo imenya ukuntu iyavangura hanyuma rero kwa kuyititiriza Mana gutya na gutya Mana bimeze gutya ngenda mbese nisenga tuganira ibona ko hari ibintu birambiranye kuri njye kandi nkubwiye imyaka maranye ibyo bintu Yesu we ni imyaka myinshi ariko kubera ko ntarambiwe nkatitiriza ndavuga iti ndambiwe nka yavuze iti ndambiwe gutitiriza kwawe icyo kintu uri kunsaba ndaje nkiguhe kandi koko yarakimpaye ndaje nkiguhe hanyuma amarira yawe ngere gute hanyuma rero wivumbura ku nkono ukarara utariye babantu bayibarira iminsi ndakurahiye Imana se kwidaturanye natwe bajye bagenda bafite ikinyabupfura nk'uko mwabivuze kandi bamenye ko gusenga ari ukuganira n'Imana amen Imana ishimwe cyane hanyuma turacyari kuganira ku gusenga n'ubundi ariko ndagira ngo Gedeon nawe agire icyo avuga kuri iyi explication cyangwa se kugutitiza
iyo dusomye Matayo mu gice cya 5 agaruka avuga abahiriwe cyangwa se abahire, akagenda avuga abahirwa. Yesu agenda abivuga mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo. Mu gice cya 6 agaruka ku gusenga, n'ubundi arimo arigisha abigishwa be gusenga bicaye hamwe, arabaganiriza. Ageze ku murongo wa 7 arababwira ngo ariko mwebweho nimusenga nimukamere nk'abapagani cyangwa se nk'indyarya bahagarara mu masinagogi. Arakomeza ababwira, ariko ageze kuri umurongo wa 7 ho arababwira ngo nimukavuga amagambo muyasubiramo nk'uko abapagani babigenza bibwira ko bari bwumvwe na Data. Turimo kuri iki kintu cyo gusenga dutitiriza, byaba bitandukaniye hehe n'iri jambo Gedeon uragerageza gutandukanya uko gusenga dusubiramo cyane twinginga, nk'uko Pastor François yakoresheje ijambo repetition cyangwa se repetitif. Utubwire uko gusenga dutitiriza bitandukaniye n'ahandi gusenga dusubiramo ya magambo. Urakoze cyane. Reka nkoreshe ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko rwa Yakobo ibice 5 umurongo wa 17 no 18. Aravuze ngo dore Eliya ari umuntu umeze nkatwe, asaba cyane. Iyo cyane niyo ndi gushaka cyane. Asaba cyane ko imvura itagwa. Imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa. Arongera arasenga. Noneho wumva ahandi ko arongera arasenga. Nuko ijuru rigusha imvura, ubutaka bumeze imyaka yabwo. Imana itugire neza. Ndashaka kuvuga ikintu kimwe. Gusenga utitiriza no gusenga usubiramo amagambo ni ibintu bibiri. Gusenga kamere gusenga usubiramo amagambo. Gusenga usubiramo amagambo, uriya nusoma icyo gice neza uzasanga hari umuco Yesu yasanze awusanga n'abayuda. Wari umuco ukomeye. Wuhe rero bagiraga ukuntu basengaga bagakora ibishoboka byose bakamenyekanisha ko basenze. Uzasanga hari n'ababwira ati rega no kwiriza kwanyu kubusa, ntimwe kwiriza ngo abantu bose bamenye ko mwirije ubusa, mumagane mu mihanda n'ahandi mu masinagogi mwereke abantu ko mwirije ubusa. Bagiraga imico yo gukora ibintu batabikoreye ikindi, ahubwo babikoreye ngo abantu babamenye. N'ubu turabafite, ariko n'ubu turabafite. Anavuga ati mperuka mu yitatu ngewe, mperuka mu yingaye, donc ukabona niyo publicité ari gukora. Noneho gusenga rero abantu basubiramo amagambo ntago banabikoreraga nabyo ko ku kibazo cyo gutekereza ko ari bwo buryo bwo gusenga, ahubwo byavaga ku bintu bibiri: kutizera, kabiri bakagira n'ikindi kintu cyo kugira ngo uko bakomeza kuyarepeta n'undi wese abimenye ko aribyo barimo bakora. Reka mvuge akantu gato wenda ntikagire ikintu gacaninga abantu. Uriya nagize umubyeyi wanjye nanjye wancanze wanyoye imiterere. Papa umbyara mu nda twajya dukunda kumubwira nk'ibibazo dufite, noneho akagira ukuntu wamubwira akicecekera. Yambereye igishushanyo njya ntekereza ku bintu byo gusenga. Kenshi akaba nijyana niwe ukaba yenda araho wamenye niba kanuye cyane nasinziriye ubwo ari mu ntebe, noneho wazenda ukamubwira nk'ikintu okay, noneho wajya kugisubiramo ahubwo ukajya kubona ko nenda gukora akwashije nk'urushyi ataho wavugiye ubwo uri kwibwira ko igipfa amatwi. Ubwo mu mwanya akaza guhora ukigira no kwiryamira. Noneho cyakubwira akakora yabyumvishe, hejuru mu gitondo wabonaga akemuye cya kibazo. Ubwo cyangwa ukabona acemo nk'iminsi akavuga ati harya wari wambwiye ngo iki, wari wambwiye ko ukeneye ikintu iki n'iki. Nabyize isomo rikomeye. Donc repetition, gukomeza ko yenda sinzi ndakoresha repetition ko bitaza kugongana na bya bindi, gukomeza kumusubiramo buri mwanya ikibazo diririri ntabwo cyagikemuraga. Ariko twagiraga uburyo bundi. Iyo wabonaga uwo munsi atagikoze reka bicishe naho nko kugenda, niba yenda ari umwambaro ubura
wagiraga ubundi buryo no kutongera kuza kubivuga mu magambo tukaza kumupangira agakino koko no abana bari busererezanye yumva umwe gaserereza ndati nyenda gushiriyeho none bigenze guri kabona byanze mu bana tukabikoresha mama kicara kagati mana we abana batwambaranye ubusa we tibuse koko mana urumva no ndashaka kubwira ubwo ni uburyo bwose turi kugenda dukoresha kuko tuzi ko kongera kumugaruraho yamvugo noneho tukabicisha nko kuri mama agasa nawe n'ubivuze gutyo kugira ngo dukunde duse n'abantu bahinduye yamvugo ariko kandi tube turi no gutitiriza ubu n'uburyo bwo gutitiriza none rero uzasanga irindi jambo rijyanye n'uburyo bwo gutitiriza rivuga ngo musenge iteka mu buryo bwose bwo gusenga bwose iryo jambo urabyumva bwose ni ugusenga iteka ariko atari formule imwe ahubwo ugakoresha uburyo bwose bwo gusenga biravuze ngo ari uburyo bwinshi bwo gusenga ayo bita amasengesho y'uburyo bwose amasengesho y'uburyo bwose ushobora rero kuyafata akaba atandukanye n'icyo gusa kimwe abantu ntibanganye ubumenyi icyo nacyo ngewe nkigarukaho imbere y'Imana kandi icyo nakunda Imana no umubyeyi izi uko ifata umuntu wese ku rwego rwe yego ndetse izi uko itwara umuntu wese ku rwego rwe rero ntabwo ndi buze guca intege na wa muntu uvuga kenshi Jesse ndi bumuca intege ndamukundana ku kintu kimwe niba asubiramo inshuro nyinshi yumva ko gusubiramo inshuro nyinshi ari byo gituma ari bwumve aho cyaba ari ikibazo kuko hari n'ababikorera kutizera hari n'ababikorera kutizera akavuga ati mbo ubu ngubu mana nigeze nsenga n'abantu masengesho yo gutitiriza ariko bakambwira ngo tugiye gufata iminota 30 ngo dusubiramo ijambo ideni munagatanga ideni ati mana ideni mana none jewe ari n'ababikoramo akaririmbo bakagateramo akaririmbo ka cya kintu barimo barasenga ariko ngo nawe tekereza iyo birimo nk'abo bantu birimo bivuga wowe ubyumva uretse n'Imana ariko ikintu kimwe ntabwo Imana yanze ko dusenga ahubwo icyo yanze ni ugukora ibimenyetso by'abatizera gukora ibintu bidafite kwizera ariko uramutse ubisubiramo unizeye Imana ikakubonanamo kwizera yenda ukaba uri gusubirishwamo n'umubabaro mwinshi uzanye ibyo bibaho rwose ukaba wabisubirishwamo n'umubabaro mwinshi uzanye ariko kandi atari nuko waburiye Imana kwizera ni ukuri ibyo nta urubanza ruhari nuko abantu bashobora gusenga Imana batizeye bikabakoresha amakosa Eliya rero icyo yakoze Bibiri mushima gusaba ko cyane nta kindi gusaba cyane ni uburyo bugaragaza ko yatitirije ariko noneho umva ikintu gikomeye Bibiri mushimira nuko yabikoze yizeye Imana ikora icyo ariko yasabye nawe cyane ubundi gusenga no ubuzima gusenga no ubuzima reka mfungira wenda natwarande bantu mwanya ejo nazo mbiganiriza abantu kubabwira ngo igituma abantu muri munsi bananirwa gusenga no kuba batagisenga umuntu usenga niwe ukomeza gusenga ni nawe ujurirwa icyo gusenga bimaze umuntu Kristo utazi gaciro ko gusenga nakubaza ko usenga uzamureke nuko adasenga nasenga azabimenya gusenga murakoze cyane Gedeon avuze ikintu kiza cyane avuga ko Imana ishobora kuzuminga ikareba uwo mutima uri murakorana icyo kintu ushobora kubona uri kusubiramo amagambo yasubirishijwemo nuko utayizeye kwitari kukumva ariko kandi mu gihe urimo wizeye kwikumva wenda ari akababaro karimo gatuma ukora icyo kintu numvishe ko ari ibintu byiza cyane atwunguye hanyuma reka tugaruke nanone ariko Bibiri iravuga ngo iminsi yabo yo kujijwa yari yirengagije bishoboke ko natwe wenda kuri twebwe twasengaga nabi nkuko Jode yadusobanuriye Imana kuva uyu munsi wenda yirengagije kujijwa kwacu ubwo twasengaga nabi noneho no gutangira bundi bushya Pastor François reka none tugaruke abubu ngubu basenga bate ugeranije n'abakera ko turi mu kiganiro kera n'ubu aho turi kureba imisengere ya kera niyo ariko twari twibanze cyane ku buzima bwo gusenga no gusobanukirwa gusenga icyo ari cyo muri rusange wenda reka ngira icyo nongera ku byo Jode yaravuze no kuri icyo uvuze cy'iminsi yacu yo kujijwa Abaroma 18:26 kugeza 28 ho hanavuga ko umwuka dusengera mu ntege nke zacu kuko ngo twebwe tutazi
uburyo bwiza aragenda nyine akagorora aho twabigoretse Imana ireba iyo initiative uwo muhate bagize mwuka akagusengera akatwimihira rero wabaje ni gute watandukanya gusubiramo amagambo no gutitiriza cyangwa kwinginga ubwo nabwo hari n'akandi yavuze ngo ni uburyo bwose bwo gusenga mbibutse ko gusenga atari kuvuga gusa hari gusengesha n'imirimo ibyo tugenda tubona Bibiliya nk'uwitwa Hezekiya aho yibutsaga Imana burya yukoze neza ubusenze niyo ukoze neza iyo nimufashije umukene urasenga buryo ubusenze ari nacyo yavugaga ko ari lifestyle rero hari abantu bibwira ko gusa gusenga bazasenga bavuga gusa ibyo yitaga gusubiramo gusa amagambo menshi nkaho Imana tumva ni uburyo butandukanye kugeza ubwo ndibuka umwami umwe wagiye Nefuta agiye ku rugamba avuga ati ndewe nkurikije nasenze ariko noneho reka nsenge mbiga reka nsenge mbiga nubwo umuntu uzayefuta zikurura ibibazo ariko tuzazivuga ukundi aravuga ati kizasohoka mu nzu bwa mbere nzagitangira Uwiteka mwibwe ko Ana ni urugero rw'umuntu w'inginzi Imana kugeza ubwo asenga ngo ijwi rikananirwa kugira gute gusohoka no Eli aranacanganyikirwa agira ngo yangwere ariko reka mbereke ibimenyetso biranga umuntu wasenze harimo no gutuza no guca bugufi Eli yaramubwiye ngo uzageza hehe gusindira undamusubiza ntabwo amusubizanije umujinya umva umuntu wasenze yo mwahuye abafite agakiza kuzuye kamere mwuka bayicariye kamere ntamubwira ati databuja ntabwo nasinze ahubwo ndi gutakira Uwiteka Imana agahinda noneho kugeza ubwo Ana yageze aho asenga abona gusenga bisanzwe ntibihagije arahiga aravuga ngo Mana numpa umwana nzamugutura abe umukozi wawe nzamutura mu nzu Imana abe au service de Dieu abe mu murimo w'Imana iminsi yose rero gusenga iyo bavuze mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga no gutitiriza hari uburyo nimba kwiruza ubusa byanze kubera igifu wenda warwaye birashoboka ko wabyuka saa 9 z'ijoro no ukagira ute ugasenga nibyo yavugaga ngo bigahinduka iki ubuzima ni uburyo bwose rero ni ibintu byinshi gusengesha imirimo gusengesha imihigo gusenga saa 9 z'ijoro gusenga mu gitondo uburyo bwose all style zose zituma usenga nuko kwinginga rero nizo style hari n'igihe bikunanira gusenga upfukamye ugahagarara ukagenda wasenga wicaye ukumva ibitotsi biraje ukavuga atari ko wajya hanze ngatora kaya ako simvuze gusakuriza abantu ibyo nabyo tuzahurira n'igiti nka mashari cyakukurira ni ariko ubona ko n'uburyo bwo gusenga ariko ntabwo bishaka kubwira abantu ngo ubwenge kuko tuzasengesha umwuka ariko dusengesha n'ubwenge ubu ntibyemewe ubu ntibyemewe ariko mbibutse ko hari n'abantu basengesha ubwenge gusa ariko ntibasengesha umwuka ibintu byose mujye mugira ubwenge bagashyira muri za logique ni ibintu bigomba kujyana nubwo hari ubwenge ariko hagomba kubonamo n'umwuka rero urambwira uti ngaho bihuze kera n'ubu uburyo abakera basengaga ubu n'uburyo ni ikintu kinini kugisobanura ariko reka nkoreze kuko turabanza turebe ngo abakera basengaga bati abakera icyambere reka duhere atari na kera cyane reka mbere ku gihe cy'intumwa Bibiliya ngo bari mu cyumba cyo hejuru bahuje umutima abakera uburyo bwa mbere basengaga nuko babaga bahuje umutima mwuka wera abona kuza muri arabamanukira Yesu wibuka ko ajya kuva mu isi isengesho yasenze avuga ndabasabira kugira ngo babe umwe nkuko nanjye ndi umwe na data kera rero ikintu cyabarangaga ni ugusenga bahuje umutima icyabyerekanaga nuko umwuka yabamanukiye icya kabiri Bibiliya ikavuga ngo basangiraga n'ibyabo
ni ukuvuga ngo nimba bari mu cyumba biyirije ubusa iyo basozaga amasengesho barasangiraga uwabaga afite acyarusha undi yarakizanaga bakagisangira ubwo ni kera ariko reka ubwo ni comparison birembaho nta n'umukene wabaga nta n'umukene wabaga gute baba mu buzima iyo ubwo ndaza kubikompariza n'ubu reka mvuge nka bitatu icya gatatu cyarangaga bake wibuke Petero afunzwe ngo bene se bagiye umwete wo kugira gute wo kumusengera wo kumusabira ngo bajya mu cyumba hamwe atari na Petero bibasabye baribwiriza bajya kumwingingira Imana reka mbigereranye n'ubu reka mbere ko bahuje umutima ubu ngubu urasengana n'umuntu ariko afite umugambi wo kuza kukuroga mu gihe cyo kwakira abashyitsi turi kugendana urasengana n'umuntu mwahava akajya kukubeshya urabona urasengana n'umuntu ibyo ariko mu mutima agusabira ibibi cyangwa ubu ngubu ho narumvishije ngo hari n'ukuntu ngo umuntu ajya ku musozi ngo gusengera undi nabi ngo ntazasubizwe bagafata n'ibuye ngo akaguhirika ngo n'igitaka kuvutagura ngo ndamuvutagura kandi ni mwene so muhuje umurimo muhuje urugendo rujya hehe n'ijuru mbega ikibazo kiriho ubu ni uko abantu basenga ariko nta bumwe bafite icyo ni kimwe icya kabiri turasenga ubu ngubu ariko kuko navuze ngo bafite urukundo bagasangira ibyaha ubu turasenga ariko nta rukundo nta kintu cyo kugira gute cyo gusangira akihari rwose ntibinagutangaze njye nageze guhura n'umuntu arambwira ngo avuye mu cyumba cy'amasengesho gusenga ahantu yari kumwe na bagenzi be yicaye ku muhanda yabuze imbaraga zo kugenda ngo arambwira ati wandusha 200 nkagura amata nkareba ko nabasha kugenda kandi yarari mu cyumba cy'amasengesho n'abandi bantu wenda byashoboka ko bose wenda bari bakena ariko simbi hano mbega ubona muri iki gihe buri wese arasenga ariko yitaye ku bandi ibindi wowe uri wowe ikindi cyarangaga abantu ba kera navuze hari icyo cyo gusenga n'ubumwe bagasangira ibyabo urukundo icya gatatu navuze harya n'iki navuze ukuntu basengaga bari hamwe no guhuza ikindi no gusangira ikindi navuga wenda nubwo no gufashanya ibyabo ikindi kiranga ikibazo kiriho basengaga bene mwene so yagira ikibazo bakagira umwete wo kwikoreranira imitwaro birabivugwa bitorero bagira umwete abiki gihe umuntu aragira ikibazo ati tiramuhari iramwisha n'ibyaha iramwanitse yari yarabitu no kuvuga ko abubu umwe arwana urwo ruhande harimo kwikunda cyane ijambo abitorero ntari hari n'abitorero bahari hari uwitorero nawe sarahari simbize uri uwitorero wahita uba n'abitorero habuze uwo kuziba icyuho norozi nicyo basengaga bafite gutinya Imana gutinya Imana tuzanabigarukaho ni ariko ubu ngubu gusenga gufitemo igisirimu cyinshi gufite ukuntu bagusirimuye kuri ku mibare kuri ku masaha kuri ku minota yego sinshaka kuvuga ko mu by'ukuri inshingano zitiyongereye ukurikije n'igihe n'ubuzima bugenda buhinduka ariko iki gihe turimo ni igihe abantu no kubonera Imana umwanya bibagoye cyane ab'iki gihe ni kuvuga ab'iki gihe baburiye Imana umwanya bari busy isi iri busy iri mu bindi bintu Imana izari 10 na kanga the end nabuze icyo ni nka relax ntabwo bikiri priority ntabwo bikiri iby'ingenzi cyangwa iby'ibanze bayiha nabuze icyo nkora reka njye gusenga no ndababwiza ukuri hari abantu bajya gusenga kuko umwanya w'insagu ahantu najyaga gukorera siporo bahafunze reka tujya mu rusengero donc
kuko ntushobora nibyo twari turi kuvuga out camera yuko ikintu wahaye agaciro udashobora kukiburira ki umwana. Umuntu uzakubeshya umuntu wamuhaye agaciro ntumuburira umwanya. Icyo navuga. Masharene turacyari kuri kera n'ubu abakera ubwo basengaga ndetse nabo ubu ngubu Pastor François ndetse na Gedeon nabo bakomeje kudusangiza nawe bakomeje kudusangiza. None hakorwa iki abakristo babyitwaremo bate? Tuvuze ko ijambo abitorero nta bagihari, abitorero kugira ngo tubabone birasabwa iki cyane mu minsi ya none? Okay, wenda ubundi iyo abantu bashakaga gusenga no kwegera Imana babaga bafite ibyago n'amakuba. Ubu rero kubwira abantu wenda ngo nibasenge, nge sinzi impamvu batanasenga kandi bibasengesha byariyongera. Sibyo? Ahubwo abitwa ko bakanyakanya basengere abatagisenga. Kubera yuko mu mezi atambutse hari ubutumwa Imana yari yaramaye iri kumbwira cyane abaririmbyi. Imbwira ngo uzabambwirire ngo kuki bananirwa ari uko bari buze kunkorera, ngo kubera icyo bajya kurangura batananirwa, ngo ko nta munsi n'umwe bari bananirwa ngo bakinga amaduka yabo, ko batari bananirwa ngo bareke kujya kurangura, ngo ko nta urananirwa ngo asezere ku kazi cyangwa avuga ati nananiwe singakora. Kuki bananirwa ntibaze mu masengesho, kuki bananirwa ntibaze kurepeta, kuki bananirwa ntibaze mu materaniro. Ari nabwo yambwiraga nageraga mu giturage ndi kwigisha abaririmbyi baho, ikambwira ngo bambwirire ngo ko muvuga ngo mwabuze umwanya w'amateraniro, ngo muri mu bihe by'ihinga, ngo ninde muntu wabuze umwanya wo guhinga ngo imvura ikarinda icika atarangije igisambu cye. Urumva? Noneho rero aho tugeze nuko za mpamvu zose twari dufite cyane nko muri aya mezi Imana yazikuyeho. Nukuri Imana yadushakiye umwanya ngo dusenge, ahubwo sinzi icyo turindiriye. None se nimba umuntu yari afite ikibazo yuko adafite umwanya ari mu kazi, kandi nimba hari abantu bubahwa mu itorero n'abafite akazi, naho waba udasenga ukamara imyaka 2 ariko wohereza amafaranga barakubohoraga. Yego, nimba harabayeho kugabanya abakozi, Imana ivuga iti mwana wanjye wabuze umwanya wo gusenga, reka mbe nkwicaje mu rugo ngaho senga. Ibi bihe ntubiprofite byuko wagabanyijwe mu bakozi ngo yititirize hanyuma ugira ibyo uzura byapfuye, ubwo uragira ngo uwo muntu mubwire iki? Nimba hariho gahunda yuko wacuruzaga iminsi 6 mu cyumweru, bamuhaye gucuruza iminsi 3 umwanya abantu baye reka dukunda. Kavuga ati mwana wanjye dore wari waraheze mu nyanya no mu ntoryi, hanyuma reka ngushakira umwanya ujye ucuruza 3 mu cyumweru, hanyuma uze utugirane ibihe wongera uzuri ibyapfuye dore wari waragiye. Hanyuma umuntu akaba atarimo gusenga muri ibi bihe. Nimba yaravuze ati bana banjye Dubai no mu Bushinwa n'ahandi hose reka mbe negetseho imipaka mucuruze bibagoye murangura ari danje, kugira ngo mu mpakanya kakanya wamaraga Dubai ukamara cyagihe uze tukamarane. Abakurangurira barahari, umuntu akaba atarimo gusenga. Ndeba inama yiheze, ahubwo sinzi icyo barindiriye. Kuko iki gihe turimo nta muntu ukwiye gupublicita amasengesho ngo nibasenge. Ibidusengesha birahari. Icyambere dukwiye gusenga kugira ngo agapfukamunwa katuveho. Kubona umuntu yicaye mu rusengero n'agapfukamunwa niba ari ikintu giteye agahinda abakristo twakarebye bikadutera guhamagara Imana. Kiriya kintu nicyo kintu cya mbere. Ikindi cya kabiri, kera mwabaga mwegeranye wenda nko kwa padiri ndabakunda, amahoro y'Imana muyifurizanye. Ubu ntushobora gukora ku muntu deja harimo metero. Ubu ntago wakora ku muntu wifuza. Unkoraho ndakurahiye ubu ni na chance twendebere. Koko ubu usigaye genda umuntu nkayimuha gutya kubera ntago njye wankoraho ngo mbemerere kubera ko hari corona. Ibi ni ibintu byakadusengesheje, sibyo? Kwinjira mu rusengero byadusabaga kwatura bikaba arimo gukaraba. None ubu nta ucyatura dusigaye dukaraba kugira ngo tutandura covid. Bene da inama ndinda mbagira inama kugira ngo ubujyanama ntibuhari, ugira ngo ibyo tureba n'ibyo tubona, aho umuntu ajya kwinjira mu rusengero bati sohokamo umubare wuzuye,
hagasenga bamwe abandi ntibasenge. Ubundi umuntu utazigishwa n'ibi bihe uko biri kose nta nama dushobora gutanga hano. Imana yatanze inama, itanga n'umwanya wo gusenga, itwereka n'ibyo dusengera. Turanze dukomeje kwanga no kudasenga uko biri kose. Ubu noneho abazi Imana yabo bazakomera, kandi nibamara gukomera bakora ibyo butware. Gusa ngewe nabwira abakanyakanya bitwa ko bafite ako kabaraga, dusengera itorero kuko abantu bageze kure pe, kuko ubundi igihe cyo gusenga twari tugezemo ni iki ngiki. Rero wari uri kuvuga ngo wenda bari kuvuga ku masengesho ya kera ndetse na y'ubu. Ayubu ni abakoboyi, mbese ni abantu beza cyane bateye ubwoba. Ibintu biri kuba ubu ngubu biteye ubwoba. Umuntu aza gusenga ku mibare, sibyo? Kandi ugasanga iyo ari gucuruza inyanya ze aba ari gushaka abakiriya ku buryo ashobora no hari ubutumwa Imana yigeze impa irambwira ngo nujya kwigisha ntukarebe mu ikayi nane ku isaha, ujye ureba muri agenda. Ntukigere usiga ibintu byanjye nakubwiye kubwira abantu kubera iminota baguhaye. Hanyuma ndavuga inti nzashobokana n'abanyedini. Umva ijambo yambwiye. Yarambwiye ngo uzabambarize iyo barimo gucuruza. Hari umuntu ucuruza areba ku masaha aba arebana n'abakiriya. Irama ngo ninde mucuruzi wabonye amasaha yo gutaha ageze. Abantu bakitondeka kuri boutique bakaza ari benshi, akabirukana ati ngaho nimugende isaha yo gutaha yageze. Ujye ubambariza ngo ahubwo ntibacuruza bukabakeraho. Irama ngo ko barara muri WhatsApp, ko barara ku mafilme, ko bacatinga bukabiriraho, ko ntawe ujya arambirwa ibitagira umumaro. Kuki mu nzu yanjye abantu bagira gute? Abantu barambirwa. Uko biri kose Imana ikunda abantu bayo. Hamwe no gusenga Imana ifite pandagari. Imana igeze imbwira rimwe nagiye ku mudugudu ngera saa 5 narahagenda bafasha gukora isuku. Saa 5 ndi umushyitsi. Saa 5 ndagenda mbafasha gukoropa, mbafasha gutegura ibintu byose. Noneho nicaye ndi kuvuga ibyiye bamana we ufite abantu uzija mbangire. Yarambwiye ngo nuhaguruka nguze kumbwirira iteraniro ngo ngiye kohereza pandagare kuri uyu mudugudu, ngo iki cyumba ntujujemo abantu. Ndayibwira hanyuma se ugira nawe pandagare? Irambwira ngo ndazigira. Ntinizihe. Irambwira ngo ufite pandagare z'amadeni, mfite pandagare z'ibihombo, mfite pandagare. Irambwira ngo ndaje mbapakija z'amapandagare. Ari igihe uzaza usange bagize gute. None rimwe narahajya barambwira ngo mbese uribuka Imana ikubwira ngo pandagare irazizanye. Ngo yarazizanye dore abaririmbye ngabariya. Abantu nibashaka Imana itariyizira. Kandi ikindi mbwira abantu, hari igihe umukozi w'imasengera nta mbaraga rwose mu dusenge nanjye mbona ibihe. Kubwira Imana ngo niguhe imbaraga zo gusenga ukoze ikosa rikomeye. Uzi imbaraga z'amasengesho Imana iguhuza wazituruka. Ubu yibwiye ngo nteze ibyago hanyuma nkuze imbere. Ubu yibwiye ngo nteze amakuba ndashaka kugusenga. None si Imana yaguha imbaraga zo gusenga gute? Ubu yibwiye ati nibangabanye ku kazi mu bakozi hanyuma nze nkusenge nkwaka kandi. Ubu yibwiye ngo nimbura amafaranga mu kazi yo kwishyura banke hanyuma nze ngusenge. Nta kundi kuntu Imana yaguhamagara ngo igushyiremo ububyutse itagutera ibyago n'amakuba. Ahubwo ni byiza ko umuntu yibwiriza, yaba ari mu bihe byiza yaba ari no mu bihe bibi. Gusa nimuhumure ibizasengesha abantu bigeze gute birahari, ariko dukomeze natwe dusengera itorero n'abantu b'Imana. Yego. Yes, tugenda tugana ku musozo. Urakoze cyane Mama Charlene. Gedeon, niki noneho wabwira abari badukurikiye muri iki kiganiro bari kutureba muri rusange kuri ubuzima bwo gusenga twarimo tuvugaho? Reka njye ku musozo nkoresheje inama Paulo yahaye Timoteyo ku bijyanye n'ibi bihe. Pasiteri yigeze akomoza ku bantu b'ubu. Noneho abanyamasengesho b'ubu hari karagiteri yashyiriwe umwuka yamuhaye z'abantu zizaba ziranga abantu, ariko atanga n'inama.
reka bityo nyesorezaho yenda kugira ngo dukoreshe umwanya. Urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo, Pawulo yandikiye Timoteyo, ibice 3 umurongo wa mbere kugera ku 5, ndaza gutaruka ngere hepfo. Haranditse ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya. Ibihe birushya byo nyine tubirimo, hazaza ibihe birushya. Muvara nibimara kuza ntabwo bizabatera abantu gusenga. Nicyo kibazo gikomeye. Abashaka ari kwibaza ngo barabagabanye ntibasenga. Ni ikibazo gikomeye. Ntabwo abantu bazabatera gusenga. Ahubwo umva ibintu bizaza. Ngo kuko abantu bazaba bikunda. Iyo ni karagiteri yandi iranga abantu b'iki gihe. Abantu barikunda. Kugeza ku rugero rw'uko musengana n'umuntu yakumva Imana ikuvuzeho iby'umugisha. Akakurwanya akumva arahangayitse. Kugeza ku rugero rw'uko mujyana n'umuntu mwivuga butumwa wagira wakoreshwa n'Imana. Kandi mwese muravuga butumwa. Akaguteranya n'abantu bavuga akanajya gusengera ngo none utaha uzajya useba bikunanira. Donc n'umwuka wo kwikunda. Cyakabiri avuga ngo bazaba bakunda impiya. Niba ari ikintu gikomeye ngo kiri mu rukundo abantu bakunze impiya, rwimba urukundo rw'Imana mu mitima y'abantu. Abantu bakunze impiya. Noneho ngo bazaba birarira. Nuko kwirarira naho ngira ngo abantu barawubona. Avuga ikindi ngo bibona. Anafite n'ubwibone. Avuga ikindi abango batukana. Ibitutsi birahari n'ibisi bikomeye. No wariye dukora inyigisho muri commentaire ugasanga abantu baragutubutse. Ase wibaza ariko kandi kwibaza inyigisho kandi ya Gikristo ko nibwira ko umuntu bireba dufite amatsiko yo gukizwa. Umuntu utakiri agakiza ugatukana nta kindi kibazo gikomeye. Batumvira ababyeyi babo. Kirakomeye. Noneho bakaba indashima. Noneho batari abera. Badakundana n'ababo. Donc umuntu agakira akaba ari ikiriye. Na famille ntibayikunda. Ngo na famille n'ababandi basengana, n'ababandi babyaye, n'ababandi baruhanye, ntago bakunda. Iyo akize muhita mutandukana ku cyiciro. Birangiye nyine wogumaho. Kandi abakera pasteur geza bivuga nta mukene wabagamo. Ijambo rikomeye. Batuzura. Kibe kirakomeye cyo gutuzura. Batuzura. Babeshyerana. Cyagarutswe inshuro nyinshi. Kubeshyerana nushaka igiti. Muri iki gihe umwuka uhari. No kubeshyera. Uri no gusenya itorero. Ariko mana we. Ariko byose bifite aho bihuriye n'ibyo bararikiye. Kuko Bibiliya avuga ngo mbese muri intambara zivaye ngo usibye imitima yanyu irarikiye. Noneho kubwo imitima ifite ibyirarikiye. Avuga ati ninjye ugomba gusigara n'umusitari muri gospel. Abana akababeshyira pe. Akababeshyira. Ndetse agashaka abagabo b'ibigoryi bameze nka bamwe. Abantu bavuga ko Imana biberetse. Kugira ngo abantu babyemere. Sinzi nimba rimwe nabwiye ahantu twagiye mu rugo rw'umuntu nyine wifashije reka mvuge w'umukire. Ko navuga ko ari mu bakire nk'icumi ba mbere muri iki gihugu. Noneho tuhahurira turi abantu zibagera nko muri 3. Baravuga ati ahantu kamwereka. Wa mbere aramuhanurira umukobwa wari urimo arambwira ati umva Imana inyeretse uburyo nutitonda ngo ube maso muri iyi minsi uburyo uri kwiyandarika inyeretse bagutera inda kugira ngo ntazagaruka. Uyo yababone ko ari umupagana samba. Undi umutipe w'uruhari abaramurebye aramubwira atumva ati Imana inyeretse bari kugukurura mu bintu by'imyuka mibi. Urumva? Donc bose arabanetraliza muri urwo rugo kugira ngo asigare ari bugira ute wemewe. Uzi nibyo kare navuze ntibatinya Imana. Barasenga ariko ntibafite kugira gute gutinya Imana. Babeshyerana nicyo nari ndangije. Batirinda. Kutirinda nacyo ni ikintu gikomeye. Biravanga umunyabwenge agira amakenga y'ibije arabyikinga. Noneho bagira urugomo. Badakunda ibyiza. Bakunda ibyiza nuko.
badakunda ibyiza, bagambana. Kubeshyerana no kugambana ni ibintu bibiri. Kugambana ho hazamo abantu babyumve. Kubeshyerana no kuvuga umuntu nabi, amubeshyera ibyo atakoze, ariko kugambana noneho ni ugupanga imigambi mibi yo kumuhemukira yindi, ku buryo hazamo n'uburozi no kugufungisha n'ibindi bibi. Barabaye ibyigenge muri iyi minsi nibyo bihari, bikakaza bakunda. Ariko ijambo kwikakaza ni iki? Wenda mu magambo make kwikakaza ni kwigira igihanyanyare, kwiremereza n'ibikoretse ukumva ko byakoretswe ku mbaraga zawe atari ku mbaraga z'Imana. Kwikanyiza ni kimwe no kwikanyiza. Kwikakaza no kwikanyiza mu kwiyemera harimo kwishyira hejuru, kwikakaza, kwishyira hejuru, kwiyumva, kwikanyiza. ashobora kumara atari Imana isaha yose atarabwiriza ari kwivuga. Harimo akajambo Paulo yanditse kahitaga kinjira muri ibyo byose, kabibumbira hamwe kitwa inariki. Ya ibintu byose Imana ntigaragara, bakaba aribo bagaragara. Kiriya cyumba cy'amasengesho ninjye wakizamuye, uriya mudugudu ninjye wawimukira. Ibyo biroroshye, nazuye abantu 3. Uzaze urebe mbazure, muzaze murebe ukuntu tuzura abantu. Bashyiraho n'intego. Imana iri hano. Yo twahuye ngewe imyaka yose irashira. Abadayimoni abatimba. Abadayimoni ngewe n'ugukora. Hariho nigeze numva kuri televiziyo ari kuvuga ngo Yesu mwari mwaraburiye ahandi ngo ninjye waje, ngo muzaze ngo mukuru w'abahanuzi yaraje, ngo ninjye. Iyi minsi ukuntu ari mibi, aho umuntu atanga publicité yuko iyo ugeze iwe upfa kwishyura monta runaka, amafaranga runaka, uhita usubizwa. Ku maradiyo turabumva ngo kate munsi y'igiti cy'umuvumu ngo hafi n'akagari baho ni usanga ikibatsi kibi. Kiganza cyanjye gishushe ntigukozaho bikaba birarangira. Ko nabyo biranashyushye byo. Bakunda ibinezeza, gukunda Imana. Ubu muri iyi minsi nta nakunda inyigisho zibanezeza, bashaka gukunda Imana. Umva ako ugati muri iki gihe naribaje kuki abantu babwiriza entertainment, ibintu bimeze nka entertainment, bimeze entertainment nk'imyidagaduro. Igisubizo kiroroshye nuko nibyo n'abantu bararikiye, nibyo bashaka. Muri ngo mbonye ambutiyaje y'umugisha, ngo imodoka igonganye na etaje. Kuko hari ibintu bibiri, hari ukwigisha icyo Imana ishaka, hari no kwigisha icyo abantu bashaka. Igihari nuko bari kwigisha icyo abantu bashaka, baba ibyabo nyine. Nicyo gituma bakurikirwa, nicyo gituma babakunze. Bakamyemo ukuri, biravuga ngo bakamyemo ukuri, nta mucyo barimo. Ntabwo ushobora kuba mu mwijima ngo wifuze umucyo, uzi ubwiza bw'umucyo. Bariya rero Bibiliya iravuga ngo bazigwiriza abigishwa bahanye n'irari, nabo ngabo rero bari basunikira imbaraga zako. Abameze batyo rero umva inama ya mbere, abameze batyo bafite izo karagiteri zose, ujye wowe ubatera umugongo. Umuntu w'itora ngahana azakomoka, umuntu uzashobora gutera abo bantu umugongo niwe munyetorero uzabuboneka. Umva rero inama zo ku giti cy'umuntu yagiye. Umva inama zo ku giti cy'umuntu rero yagiye. Inama ya mbere ku murongo w'10 yaravuze ngo ariko weho wakurikije neza inyigisho zanjye n'ingeso zanjye. Ku murongo w'10 rero haranditse ngo ariko weho wakurikije neza inyigisho zanjye n'ingeso zanjye n'imigambi yo kwizera no kwiyumanganya, mu byumve neza, n'imigambi no kwizera no kwiyumanganya n'urukundo no kwihangana no kurenganywa kenshi no kubabazwa kenshi n'ibyambereyeho muri Antiyokiya no muri Korinto n'i Lusitira, n'ibyo nihanganiye byose ndenganywa, nyamara umwami wacu akabinkiza byose. Umurongo wa 14 kugira ngo twihute aravuga ngo ariko weho rero ugume mu byo wize ukabyizezwa kuko uzi uwakwigishije, kandi uzi yuko uhereye mu buto bwawe. Umva rakanuka gakomeye kera abundi aho wavuye niho hatuma none ushobora kwitwara neza cyangwa bikanga. Umva rero
kandi uzi yuko uhereye mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bibasha kukumenyesha ubwenge bwo kukuzanira agakiza gaheshwa no kwizera Kristo Yesu. Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Amen. Iyo niyo nama asorejeho dukuye mu ijambo ry'Imana. Imana iduhamirisha. Murakoze cyane. Pastor François, reka dushimire cyane video. Pastor François, nawe wagira ijambo ritoya utubwira ubundi tukaza gusaba Masharene akadusengera. Na byinshi narenzaho. Haleluya. Kumvisha byinshi. Mbibutse ko ububyutse kuko watabajije ngo ni iki twakora. Ububyutse buva mu kwihana. Bibiliya irabivuga ngo nuko mwihane ngo iminsi yo guhemburwa ibone ukwiza iturutse ku mwami Imana. Kugira ngo Imana izane ububyutse yongere duhe ibihe byiza byo gusenga. Nuko d'abord twihane. Nuko twihane. Nasaba umuntu wese nanjye ndimo ukurikiye Mama Charlene official ko twakihana tukongera tugasubira ku isoko. Abantu bagiye ku isoko ariko bibagirwa isoko ryabashyize ku isoko. Imana dutabara. Ikindi cyane manasorezaho nuko udashobora kuba umukristo mwiza udasenga. Kuko izo mbaraga ntiwaba uzikura mu muceri cyangwa mu ifiriti. Imbaraga zitumunesha, imbaraga zitumubana n'Imana ziva mu bihe byiza byo gusenga. Ni nako umuririmbyi arembye ngo niyambuye umubiri upfa nambaye kudafite ngo icyo gihe nibwo nzasezera ku bihe byiza byo kugira gute byo gusenga. Ngo kandi ibyo bihe byo gusenga nibyo bintarura hehe mu mpagarara ngo bikanyigizaho Yesu ari. Yesu aduhana. Amen, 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 amen. Imana ishimwe cyane. Tugana ku musozo ndagira ngo Masharene adusengera ariko abari badukurikiye Paulo hari amagambo yavuze abwira Abatesalonike ba 2:3 arababwira ngo dusabirane ngo bisigaye bene data dusabirane ngo kandi twishimire mu mwami ngo kugira ngo idukureho abagabo b'ibigoryi mu minsi ya none ngo kuko kwizera kudafitwe na bose. Ndagira ngo adushimire Imana kubw'iki kiganiro cyiza tugiriye aha ngaha. Turagushimye Mana. Turagushimye Imana itirengagiza abo yahamagaye. Haleluya. Turagushimye Imana igitegura ikamenya iby'iminsi n'ibihe. Haruzi ko abantu bazahera. Haleluya. Haruzi ko ibihe bizaba bibi. Haruzi ko biruhije umugenzi bizabaho. Ibi bihe wabimenye tutarabimenya. Turagushimye Nyakubahwa. Turagushimye Nyamahoro ku ngoma. Ni wowe wateguye iki kiganiro kugira ngo ubwoko bwawe buhembuke. Nutanga umugisha ku bakozi bawe bagabo ibyo kurya bizima. Ibi byo kurya bigere kuri Uwiteka. Abantu bahemburwe n'izi mpuguro. Tanga imbaraga zo gusenga. Tanga imbaraga ku bakozi bawe. Tanga imbaraga ku banyetorero. Tanga imbaraga ku baguye. Tanga imbaraga ku bazimye. Tanga imbaraga kuri buri wese wagura umurimo wawe. Umugisha bagize uruhare kugira ngo ibyo kurya bigere ku bantu. Tanga n'imbaraga. Ndagushimye ko hari icyo ukoze mu izina rya Yesu. Amen. Amen, amen, amen. Ndabashimiye rero mwese mwari mukurikiye Mama Charlene official aho muri hirya no hino hatandukanye mu mpande zose z'isi abakunzi b'umusaraba mu bice murimo bitandukanye. Nizere ko mwaguwe neza cyane kandi ikiganiro kibakwiye ku rwego rumwe kibashyira ku rundi. Mushimire cyane Mama Charlene. Murakoze namwe. Mushimire cyane Evangeliste Gedeon. Amen. Mushimire cyane Pastor François. Murakoze cyane. Mwakoze mwese mukore subscribe kuri uru rubuga mujye mubona ijambo ry'Imana n'inyigisho nziza zigenda zicaho. Nge nari Isa Noel Kenijabo. Dushimire cyane Rukundo nawe wari ku buhanga bw'ibyuma kuri kamera. Imana ibamugisha. Amen.